Tunze gutura mu kwezi yewe na kiberi nga wanje we ihehe no kwifuza ihehe no kwifuza nga yabonya amavuta y'umutima wanje ndamubonye ibero bikamenya ubutayu nga yabonya amavuta y'umutima wanje ndamubonye Uyu munsi uzamuye ibendera ry'urukundo mu muryango w'abibumbye babiri buri wese na kigenga uyu munsi mambikanye impeta zo kubanda karamata muzambare ku mutima ku ntoki barashima utaha ndayabonya amavuta y'umutima wanjye ndamubonye ibero bikamenya ubutayu ndayabonya Ndamubonye, ibero bikamenya ubutayu. Niwe ndamubonye bibero bitamenye ubutayu sinza abandi ibyo batekereje kumvugira ariko ntabwo ari byo navuze erega uwisize se nyine yagira umwuma nuko nguko yumvugira ibindi bintu ntavuze mu byukuri muri indirimbo rero indirimbo imaze igihe ntabwo ari yaka kanya nkuko bamwe babitekereza imaze igihe ahubwo nagize ibibazo byinshi byo kugira ama files menshi cyane bimwe biri vanga ibindi ndabibura Microsoft ibura imbaraga ndabireka ariko muri iyi minsi ndi kugenda mbigarura ntabwo ari iyo munsi rero gusa hari igihe ugira ngo ubonye umuntu mwubakana noneho wa muntu ahubwo akaza aje kugusenya biraho baje n'urwo rugamba turimo nk'abanyarwanda ariko siko bizahora turi gushaka umuti kambifurize umunsi mukuru w'amashimwe Thanksgiving ikiganiro nahozemo cya kiri gutambuka nacyo cy'amashimwe ibitekerezo n'ubutumwa bwanyu ndagira ngo rero mujye munyandikira nk'uko bisanzwe muri kiriya kiganiro kuko ntabwo nshaka kujya mbivanga uyu munsi rero ndagira ngo tuganire ku magambo atoroshye kandi ntabwo ari amagambo mashya ni amagambo asanzwe nk'uko duhora tubisubiramo urugamba rw'abanyarwanda ruragoye hari amagambo avuga ngo nuheka amabuye ntuzagerayo ushobora kuzagwa mu nzira ayo mabuye akaba yakwicira nuheka amabuye ntuzagerayo turaza kongera kuvuga ku buryo kariya gatsiko kari kugonganisha kinjiye muri dosiye ngo kagonganishe cyuma na Niyonsenga Dieudonne na uriya David
ibyo nabyo tubivuze kubivuga mu gice cya kabiri ariko noneho nuheka amabuye ntuzagerayo y'abantu bari gusiganwa ntabwo bagenda bahetse amabuye ntabwo waba uri kwirukanka uri kurukankira umudari cyangwa ufite ahantu ushaka kugera ku nsinzi ngo ugende uhetse amabuye ntabwo wagerayo ayo mabuye yonyine yakuremerera ibyo ngibyo ku bakristo murabisanga mu gitabo cyanyu cya bibiliya aho umugabo Kanani yatewe amabuye yarishwe kugira ko yakoze ku byashinganywe yaragiye yibaza habu n'ibindi byose ntazi byari bishinganywe arabitwara maze kubitwara bagira ibyago bagize ibyago bati noneho rero reka dushaka uyu muntu basanga ni Kanani n'umuryango we wose nimugire ngo rero nimugire ngo umuntu umwe ashobora gukurura umuryango ibibazo kubera ko yakoze ku byashinganywe icyo nshatse kuvuga ni igiki hari abantu bari kugenda bateruye amabuye muri urugamba turimo amabuye y'imari hari abo benshi biziritseho imari ubutunzi tukavuga tugasararika da abantu bibere mu bucuruzi bibere mu mafaranga ibyo ngibyo nta kibabwiye ariko ingaruka zabyo ntabwo babura kubibona mu by'ukuri umuntu werengagiza urugamba agahora avuga ngo Kizito ngo Cyuma idamange ibiki n'ibiki bikarangirira aho ngaho kubera ko mbisa abandi bavuga ngo nayo nibamuseke ibyo ngibyo si rwo rugamba we aziziritse kuki yiziritse ku mafaranga ye hari abandi bantu nabo biziritse kuri politiki yabo y'amafuti bakaba bazi neza ko ibyo barimo ari ukudusubiza inyuma ari ibidindiza ayo ni amabuye nshatse kuvuga ya mabuye yatumye Kanani aterwa amabuye kubera ko yari yakoze ku byashinganywe yagiye we ahubwo ngo arebe imbere yashyize ubutunzi bwe imbere yashyize inyungu ze imbere kandi ari mugamba ari no mu rugendo hari abandi bantu rero bashatse bashatse kutwereka ko bari muri politiki ariko mu by'ukuri ibyo batwereka ni amabuye baratwereka amabuye abantu barazana ibintu nka kiriya kibazo cya kinga nanduga ndababwiza ukuri ko kiriya kibazo kiri mu rubuye runini cyane rutubangamiye rudukomereye kubera ko ni ikibazo tutagombye kuba duteruye aka kanya umuntu aho kuvuga ngo iki kibazo kirangire ahubwo umuntu arumva igitekerezo cy'uriya kubera ko avuka mu majyaruguru agahita acyanga ataranumva ibyo umuntu yavuze ibyo ari byo ataranatega amatwi agahita ati ni mako wo mu majyaruguru basi ubwo ibyo mako yari ari kuvuga bikaba biburijwemo ntanabitega amatwi ahubwo agasansibiriza n'abandi kwanga ibyo bintu undi nawe akaba ari mu majyaruguru yakumva ibyo mako mu nduga yavuze agahita asansibiriza abandi zimwumve cya kinyenduga ibyo cyavuze abo bantu aya mabuye bari guterura bamenye ko neza aya mabuye ashobora kuzabaterwa ntabwo iyo ariko Rwanda dushaka tugomba kubanza tukibagirwa ayo mabuye tuzayabara tugeze i Kanani tugeze iyo tujya mu by'ukuri rero ndagira ngo mbabwize ukuri ko aba bantu bari kutudindiza mu rugamba turimo ntabwo twembe ushobora kuduteruza ibintu ngo tubyemere ababigize mu ruhare nibacejeke cyangwa se baturuba tubwize ukuri kuko ibi bintu biratudindiza cyane mwibaze impamvu mbigarutseho iminsi ibiri itatu mbivugaho kandi sizabigarukaho ndagira ngo mbabwire ko nawe wabyitwaza ntabwo ishobora ntabwo abitwaza amabuye y'uturere ntabwo bashobora kuzagerayo ntabwo ushobora kugera ku nsinzi ugiyetse ibintu bimeze uko asasa ko nabo babyishyuza ntabaha uyu munsi niba dufite inzika iyi nzika ishobora kuba ari umwanzi akoresha tukavuga ngo yadukubise yatumaze kandi intwara akoresha niyo twebwe twifitiye tukamukora tutabizi iyi nzika bigomba kurangira abantu bakoroherana bakababarirana ibibazo bikarangira ariko kuba umwanzi dushoboje iyi kigana nduga kuriyo tudashobora kwerekeza icyerekezo kimwe birababaje biteye agahinda kandi twibwira ko hari ibindi bintu turi gukora nyamara ntabyo twebwe turi kwisenya ntidushobora gutera intambwe duhetse amabuye ya kigana nduga ibi bintu abantu bamenye ko nubwo bakomeza kubikangurira abandi nkange ibyo ntibyakandembye ariko mu rugendo ndimo njya kumva nkumva ikibazo kiraje uyu akaza akabeshya ibi uyu akaza akabeshya ibi akaza akavuga ukuri akamubwira ngo wabeshye akaza akavuga ukuri uyu nakamubwira ngo wabeshye kubera iki yanzika cya kintu kiturimo nta rugamba rwanga uko nguko urugamba rwose rugira strategy hari ibyirengagizwa ntabwo wakwitwaza umugore ku rugamba ntiwakwitwaza umugabo ku rugamba ibintu byose n'abantu bitwaza bamenye ko mu by'ukuri baratujijisha ntabwo turi kumwe nabo mu rugamba
abantu bahora bacyocyorana bacyocyorana bapfa ibyo bintu ntabwo numva niba ibintu bya muri 73 biri kubuza abantu urugendo nkibaza none ibyabaye ejo muri 94 kugeza muri munsi bikira bizamara imyaka 1000 bigihari abantu bataramenya icyo ubashaka bataramenya ubwisanzure bataramenya ubworoherane ibi bintu bizaba ari ikibazo gikomeye cyane byari bikwiye ko rero abantu bafite mu mabuye batuvira mu rugamba bakajya ukwabo ko ntabwo twagendana nabo hari ikindi kintu nshobora kuvuga kuri ibi ngibi nuko abantu bazi neza bashobora kuza muri rugamba ariko ari kwa ngo baturangaza batugishe bitwaje ikinyoma mu byukuri barekera ngo ubuducanye ku maso nuko nababwiye umuntu namutumwa bwiwe nzabutanga uko buri nabasabye rugari kwa ngo nereka abanyarwanda uko abanyarwanda batekereza utaza kwibwira ngo ibyo maka ari gutekereza ngo ni kimwe n'ibyo Erasa ari gutekereza no ntabwo ariko biri dutekereza bitandukanye impamvu nashyize iyi gahunda rero mumpe ibitekerezo n'ubutumwa bwanyu ngomba kubutanga kuko bya bindi abandi bumva ibyo ari byo abandi wa wundi wari uri kwibesha ngo nimeze uku yumve ko hari abandi batekereza kugira ngo tuzahuza abanyarwanda niyo nzira nafashe muri kiriya kigano kibanziriza iki ngiki noneho rero dore ikibazo gikomeye cyane ikibazo gikomeye cyane cyavutse kubera ko agatsiko icyo mbabwira cyo ni ukuturyanisha noneho nta nubwo baturyanisha nitwe twiryanisha nitwe turyana ubwacu kanze mbereke ntabwo ndibuze gusheringa kubera ikibazo cya mashini yanjye ntabwo nshaka ko igira ibibazo ariko nshobora kubasomera kugira ngo mubyumve neza hari ikibazo kiri hagati yande ndaza kubisoma nuko ari ibaruwa yanditse mu runyarwanda ariko ndabasomera kandi nshimira umukunzi wacu ntamiyaga wohereje aka kantu murebe namwe uko bimeze ntabwo byoroshye rwose njyewe nabonye ko ariyo strategy bafashe kubera ko bamaze kubona ko cyuma na Theoneste nuri ya Davide bashobora kuba ari abantu bashobora kubahagama akaba ariyo mpamvu bahizemo kubaryanisha mwumve ibaruwa niyo nsenga Diedone yanditse yikoma ndetse Davide ntabwo mvuze ko yayanditse ku bushake bwe ashobora kuba yanditse ku bushake bwe bivanye n'amakuru ahabwa cyangwa se bivanye n'ibyo Gatera Gashabana ashobora kuba yiyambura kubera ko byagaragaye cyangwa se bivanye n'uko Gatera Gashabana yari umuburanyi wa Cyuma Hassan akaba ari nawe wa Niyonsenga kandi kagaragara neza ko atigeze amujurira bakabashatse undi uriya David akabashatse undi noneho biravugwa ko ahubwo ibyo bishobora kuba ari abitwaza izina rye kugira ngo baryungukire bagamije izindi ntoki mwumve noneho ibaze nk'umuntu ari kukuburanira akakubwira aya magambo iyi baruwa iragira ngo Niyonsenga Dieudonne CEO gereza ya Nyarugenge kwa 23 z'ukwa 11 2021 umuyobozi mukuru wa gereza ya Nyarugenge legal officer bizubahirizwe nk'uko umugororwa abyifuza copy ndabona copy DDP na signature okay none reka ndebe impamvu guhagarika Maître Octave n'uwamuhaye inshingano zo kunyunganira mu rubanza urumva ngiki cyifuzo impamvu ni uguhagarika Maître Octave n'uwamuhaye inshingano zo kuburanira nde Niyonsenga Dieudonne w'umubavu mu rubanza aha ngaha abantu bagomba kuyitondera ko ntabwo tuzi Niyonsenga Dieudonne w'umubavu ahari situation arimo ntabwo tuzi kandi ikibazo kiri hagati ya Maître Gatera Gashabana na Niyonsenga bashobora kuba batanahura ariko agatsiko kaba kazungurutse kakajya kugira gute
kakaba kagiye kubakinisha iyo mikino kubera ko gatera gashabana niba arakinanye nawe idiri nabo cyangwa se ibyo yashyikirije bakaba atarabishyikirije gatera gashabana akabarengana akabazi ko yajuriye ariko atara aho ubusabe bwe butarakiriwe ibyo ntabwo tuzi aho ngaho mwumve rero mukino urimo gereza ya Nyarugenge mbandikiye kugira ngo mbamenyeshe ko mpagaritse umuntu waje kuri gereza avuga ko anyunganira mu mategeko nyanganire mu mategeko washatswe n'umuntu tudafitanye isano kandi utamfiteho uburenganzira munyihangane ibaruye azakungura kuko ni umukono mu byukuri simbizi ntabwo mushobora kubibona hariya ariko mu byukuri ntabwo byashoboka ariko mumaze kumva iyo ngingo ya mbere kangerageze wenda se nkanura ya maso yanjye noneho ndebe muri make kuwa 22 muri make kuwa 22 z'ukwa 10/21 nahamagajwe n'umuntu uvuga ko ari umunyamategeko wabwiye ko yitwa Maître Octave Bangamwabo ufite telefone 07/8/64/47 ahangaha ntabwo ari ikosa ryanjye ambwira ko yagiranye amasezerano n'uwitwa Ngendahimana David ibi nitandukanyije nabyo mwumvise cya kintu cyo kwa ngo witandukanye nabyo unyomoze inkuru watanze itandukanye ni bwa ko itandukanye nabyo byakozwe mu buryo budakurikije amategeko kuko byakozwe ntabahaye uburenganzira nkaba mbifata nk'ubutekamutwe mwumve abantu bari kujya batanga amafaranga ati nyabuna tugire gutya dufasha abantu turebe ko byagenze uku none mwumve umuvuno w'agatsiko kugira ngo basenye bya bindi David arimo byo kurengera abantu none David yiswe iki umutekamutwe zo washatse abo bunganizi mbifata ng'ubutekamutwe no gushaka indonye n'amaramuko mwumve bitwaje izina ryanjye uyu niyo senga diedone ibaruwa niko bigaragaza simbi izina ari umukono we cyangwa niba yabyandikiwe ariko mu byitondere turabwirwa n'iki ko niyo senga diedone wabyanditse turabwirwa n'iki ko atabyandikishijwe n'iyicarubozo nsanzwe mfite uhagarariye inyungu zanjye mu by'amategeko Maître Gatera Gashabana usanzwe anyunganira inyungu zanjye anyunganira muri uru rubanza nkaba namaganiye kure n'ibyo Ngendahimana mwumve ikibazo kiri yicarubozo kugonganisha imitwe kure nibyo Ngendahimana David yatangaje ko Maître Gatera Gashabana yaguzwe mu rubanza rwanjye ibi nabyo ntabwo ari byo ni ikinyoma kidafite ishingiro cyahimbwe na Ngendahimana David kuko nje nta kibazo mfitanye n'usanzwe anyunganira urumva ingorane David agiye kwinjiramo murumva ingorane David agiye kwinjiramo agiye kwitwa umutekamutwe agiye mbese ibintu arimo wumve ukuntu yinjijwe muri urwo rubanza ari kwitwaza izina ry'umuntu ari gushaka indonke ni umunyabinyoma bya bindi byose bagiye kubifata babirundi rende kuri David kugira ngo cyuma ntaba kiburaniwe
wa undi gatera gashaba na koko niba yaraguzwe akomeza muri kwa rubanza uwamwunganiraga waruje kujurira umucamanza warushatswe wundi umwungana mu mategeko mwavuka wundi aburizwemo kuko agatsiko ntigashaka kuwo muntu abagaragura ntabwo ishatse kuba ko gatera gashabana ariko bimeze umenye ko hari izindi manza nyinshi cyane yagiye aburana ashobora no kubikora kwa ngo yisore muri izo manza adashaka abantu bakomeza kumushyiramo kubera ko yaburanye izo kwa Rwigara yaburanye za Victoire yaburanye byinshi cyane benshi cyane aburanira singiye kubirondora ariko mumve noneho aho biri kujya yo ndi kuba ngo rero ntabwo twari dukwiye gutanga amafaranga ajya mu Rwanda kureba uracamanza abantu bagira ngo ndababeshye ndabyumva abantu bagomba kuburanira kujya muri umuntu twamugemurira ariko hari yaruriya rubanza giye kurutangamo amafaranga ku giti cyanjye nk'amako mbanzi ko biri burangire hari n'uwo mwavoka nawe bamushyira ku ruhande umenye kufunzwe bafunzwe shyira ku ruhande akamubwira ati bati hagarara ibi ntibivugwa ibi biravugwa noneho no kubasaba ko uyu Maître Octave Bangamwa nyakubahwa muyobozi ubu urwego ntabwo ndi kubona neza telefone yanjye ishobora ko nyakubahwa muyobozi nyakubahwa muyobozi mereye ko no kubasaba ko uyu Metro Gitave Bangamwabo mutakongera kumwemerera ko aza kundeba nkunyunganira mu mategeko niyo nsenga Dieu Donné bimenyeshejwe Metro Gatera Gashabana Metro Gitave Bangamwabo na Ngendahimana David ngaho nimumbwire namwe yo ndi kubabwira ngo uru rugamba ntabwo ari urugamba twirirwa tujyamo ngo hari ibintu turi gusaba bari abantu n'ababeshi kuva bavutse kugeza uyu munsi ni abantu bafite amatiriganya n'urwango ni abantu bazi ibintu byo gucora no guconganisha abantu uwibwira rero ko nshobora kuba murwanya ku itekerezo gutanga amafaranga mu by'ukuri ntabwo ari byo ahubwo njye mfite izi mpungenge nta muntu n'umwe muri kiriya gihugu ufite ubushobozi bwo kuba yahagarara imbere ya ziriya nkiko ngo avugire uwo yunganira keretse damange wenyine uhagaze akavuga ngo ibyo nsobanura bisobanura mu ruhame ariko aba bagabo sinabarenganya ari uyu wo kumubavu ashobora kuba yakoreye itotezwa n'icwa rubozo biri akabyandika byose kandi turabizi ko ari byo bikorwa Cyuma Hassan Diedon ibyo akorerwa ubitega amatwi uriya Rashid yicishijwe inzara uwo bashaka rero aka kanya barashaka Ngendahimana urabona ko ibyaha bamaze kubimuhamya biriya n'ibyaha bari kumushinja iyo ndi kubabwira ngo muhaguruke kumugaragara mugakomeza mwihishe hasasa abantu bari mu bihugu byo hanze gutanga amadorari 10,250,000 ntacyo byari bibatwaye nkaba mbashyira mu rugero rero muri hariya mwebwe mwaba intore kurusha izo tubona ndababwiza ukuri abo mbona hano hanze nubwo bano kwikunda n'umwirato n'umwiryo bafite baba intore kurusha iziri hariya kuko niba nta kintu ushobora gukora ngo uramire abanyarwanda uri mu mwidegembyo uri mu bihugu byo hanze ufite akazi urya ukaryama wowe uri hariya noneho waba urengeje Bamporiki na Rucagu ndababwiza ukuri niba tuvuga ati duhaguruke twirwaneho umuntu akajya ngo n'uburetse hari abarindiye ko mako bazamufata ntawe uzamfata ambaza kurwanira uburenganzira bwanjye kuko niba nk'ubu kugira ngo nsindagirwe cyangwa se mbatizwe umunyamerika hari ikintu kimwe bambwiye witeguye ko mu gihe Amerika ishobora guterwa uzayirwanirira utabyemeye sinzi kubwo bwenegihugu bavugwa none ngeje kwibagirwa iwacu inkomoko y'iwacu akarengane kari gukorerwa ubwenge mbucurike busubire inyuma ngo ndi umunyamerika ntabwo bishoboka ntibiba nazagira unkangisha ibyo
rwose subwa mbere naba mfunzwe subwa mbere naba ndenganye ariko hahaho ntabwo apfa kuntwara uko babonye ndabwiza ukuri uburenganzira bwanjye maranira uburenganzira bw'abanyarwanda nibazamakanye ko kugipapuro bamaye icyubwene igihugu cya nationality handitse ko ndi umunyamerika ukomoka he ariye ndi kuharanira nago nzajya kurwanira amerika nibyo wacu byarananiye uri kunyumva ara bitwaza ibyo bintu rero ho bakamenya bakam no babwiza ukuri ko akarengane kari mu Rwanda ibyo binde abantu birirwa bafitira ngo bari kugira gute nta nubwo turwana n'u Rwanda zirankotanye nta bushobozi nta n'ubwenge hari undi muntu wanyereje igipapuro ambwira ati reba igihugu cyose barakitanze ubu ni abanyamerika bicaye hariya ntabwo urwana na zirankotanye nta bwenge nta n'ubushobozi bafite bwo kurwana n'abene gihugu uru rugamba tugomba kuteza kwa ngo na Amerika yumve kibangamiye umunyarwanda kuko Amerika nishobora kubikora aha nice ntishobora ntabwo bashobora kurenganya umwene gihugu polisi ntiyagufata kurenganije ntiyakurasa kurenganije keretse babandi bavumwe ibyo rero muri kwitwaza impamvu ibiki ibiki n'ibiki twavuze ku madosiye menshi cyane hari abaje bafite andi ubwenegihugu kubera ko barenganijwe na HCR bikangombwa ko byose biraba ubwo si urwitwazo ugomba kugira umusanzu utere hari abarundi bamfasha ati inkunga wigeze kunarumikwa kuba rero warahindiye ubwenegihugu cyangwa se witwundi muntu ntibigukura kuri uwariya gerageza rero mutere inkunga iki gikorwa cyanyu ni cyanyu amarira yanyu mu ijuru ntazumvirwa ntashobora kumvirwa nkaba rero ndashaka kurondora byinshi cyane ko mfite byinshi cyane ndashaka kuvanga ejo tuzavuga ikindi biganiro bibiri ariko mu cyumweru gitanda ashobora kuza abandi bize ko nshobora kuza mfite izindi nshingano zindeba hanyuma nkagenza muri iri mbe izindi nshingano mbifurije amahoro y'Imana mbifurije ubutwari kugira ngo mukomeze mubane natwe kandi mushire ubwoba uturwanya bivugira ku mugaragaro ibimushinja birahari ni byinshi cyane ubwo ndumva ushaka kumva niyumve ubundi tuhora abanyarwanda murakoze mwari kumwe n'umukunzi wanyu mako mugire ibihe byiza tuzongera ubutaha n'ejo ntabwo ari kure bye.